Yesu ashimwe bene data, ndabasuhuje mu izina rya Yesu, Imana y'amahoro ikomeze ibane namwe, aho muherereye hose mu mpande enye z'isi, Imana ikomeze ibiteho kandi ibagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Data mu izina rya Yesu turagushimye, tugushimye kuri Imana nziza, tugushimye kudahinduka. Oh haleluya, habwa icyubahiro kubw'imirimo n'ibitangaza dukorera uko bwije n'uko bukeye. Tugushimye ko tugeze aya masaha turi amahoro, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Duciye bugufi rwose kugira ngo tweze utuboneze, dukureho umugayo wese watugaragayeho mu izina rya Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira Mwami, turakwinginze kugira ngo uzubane natwe muri uyu mwanya wo kuririmba, utwemerere indirimbo ikubera umubavu uhumura neza, utwemerere uyu mwanya uba umugisha ntube impfabusa mu izina rya Yesu Kristo. Icyo twanze ni ukora kw'abadayimoni mu izina rya Yesu. Dutumiye Mwuka Wera kugira ngo azabane natwe muri uyu mwanya, abe ari we utegeka Mwami, icyubahiro ni icyawe ubu n'iteka ryose, amen. Tugiye gukomeza turirimba indirimbo ya 363 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Njye mpisemo Yesu murutisha iyi si yose, andutira amafaranga cyangwa izahabu. Njye nkunda uwabambwe murutisha n'amatungo, andutira n'amasambu n'amazu meza. Uwanyimika nkaba umwami w'ishyanga rinini rite, ndi imbata icyaha cyose sinabikunda, ahubwo niragije Yesu umukunzi wanjye, sinyita ku biri mu isi, Yesu aranyuze. Njye mpisemo Yesu mucunguzi wanjye unkunda, andutira no gushimwa n'ab'isi bose. Umva icyo nifuza sinshaka kumenyekana, njye nyoboka Umwami Yesu iminsi yose. Uwanyimika nkaba umwami w'ishyanga rinini rite, ndi imbata icyaha cyose sinabikunda, ahubwo niragije Yesu umukunzi wanjye, sinyita ku biri mu isi, Yesu aranyuze. Andyohera cyane nta buki buryoha nkawe, ni mwiza n'uw'igikundiro cyinshi cyane, ahumura neza kurusha ibirabyo byose, nta buri mufite kwandangirije. Uwanyimika nkaba umwami w'ishyanga rinini rite, ndi imbata icyaha cyose sinabikunda, ahubwo niragije Yesu umukunzi wanjye, sinyita ku biri mu isi, Yesu aranyuze. Uwanyimika nkaba umwami w'ishyanga rinini rite, ndi imbata icyaha cyose sinabikunda, ahubwo niragije Yesu umukunzi wanjye, sinyita ku biri mu isi, Yesu aranyuze. Amen. Umuririmbyi aratubwiye ngo njye mpisemo Yesu murutisha isi yose, andutira amafaranga cyangwa izahabu, njye nkunda uwabambwe. Murutisha n'amatungo, andutira n'amasambu n'amazu meza. Amen. Bene data, ndabinginga kugira ngo muhitemo Yesu namwe, nanjye mpitemo Yesu. Yesu tumugire uwa mbere mu buzima bwacu, kuko aturutira ibindi bintu byose. Nitumugira uwa mbere, ntabwo tuzakorwa n'isoni. Guhitamo Yesu ni uguhitamo neza, kugendana nawe ni uguhitamo neza, kuko muri Yesu tuboneramo byose. Imana itugirire neza. Yesu rero aruta ibintu byose biri mu isi. Yesu niwe wa mbere, umufite ibintu byose ushobora kubibona, ariko ufite ibintu udafite Yesu, uba wubatse ku musenyi. Niyo mpamvu mbinginga, bene data, kugira ngo Yesu mumuhitemo, mumugire uwa mbere mu buzima bwanyu, ntabwo muzakorwa n'isoni. Imana itugirire neza. Ngo njye nkunda uwabambwe, murutisha n'amatungo, andutira n'amasambu n'amazu meza. Yesu nimumukunde, yabambwe ku bwanjye, yabambwe ku bwawe, arakubitwa, arashinyagurirwa, kugira ngo ubabarirwe nanjye mbabarirwe, kugira ngo ubone ubugingo nanjye mbone ubugingo. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo mumukunde, mumugire uwa mbere, mumushyire mu buzima bwanyu bwa buri munsi, kugira ngo mutazakorwa n'isoni. Kuko ibyo watunga byose, ibyo waba ufite byose, amazu waba ufite, amatungo waba ufite, amasambu waba ufite, ndagira nkubwire ngo iyo udafite Yesu uba wubatse ku musenyi. Ibyo ni umusenyi, kuko ibyo ni iby'isi, tuzabisiga. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo twubake kuri Yesu, twikomeze kuri Yesu, n'ibindi byose tuzabibona, tubitunge kandi nawe tumufite. Ariko niwubaka ku mazu, niwubaka ku cyubahiro, ukubaka ku butunzi udafite Yesu, ndakubwiza ukuri uzaba wubatse ku musenyi. Kuko umuririmbyi yuzuye umwuka araririmba ngo nzakomeza nubake kuri Yesu, kuko ahandi hose ari umusenyi. Yari yabibonye, abona ko ikintu cyose wakwishingikirizaho, ikintu cyose wakubakaho utubatse kuri Yesu, ni ubusa, nta kamaro gifite. Niyo mpamvu ugomba kurutisha Yesu amatungo, ukamurutisha amasambu, ukamurutisha amazu meza, kuko ibyo ngibyo ni ibyo igihe gito, ibyo tuzabisiga. Bene data, niyo mpamvu mbinginga ngo Yesu mumugire uwa mbere mu buzima bwanyu, nanjye mugire uwa mbere mu buzima bwanjye, kuko guhitamo Yesu ni uguhitamo neza. Imana itugirire neza. Ngo uwanyimika nkaba umwami w'ishyanga rinini rite, ndi imbata y'icyaha cyose, sinabikunda, ahubwo niragije Yesu umukunzi wanjye, sinkita ku biri mu isi, Yesu aranyuze. Imana itugirire neza. Bene data, umuririmbyi yaririmbye neza, aravuga ngo uwanyimika nkaba umwami. Icyubahiro cyose wagira, ibyo watunga byose, ariko uri imbata y'icyaha cyose, ntacyo bimaze, ni ubusa. Ariko umuririmbyi yaravuze ngo sinabikunda, kuko yamenye ko muri Yesu harimo byose. Yamenye ko muri Yesu harimo ubuzima, abona ko ubu butunzi, iki cyubahiro kirarangira. Niyo mpamvu mbinginga ngo mwiragize Yesu, kuko ni umukunzi mwiza ubana natwe mu bihe byose, utajya udusiga, ni inshuti nziza itajya idusiga. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo muhitemo Yesu, mumugire uwa mbere mu buzima bwanyu, nanjye mugire uwa mbere mu buzima bwanjye, kandi tunyurwe n'uko tumufite. Ni ukuri n'ibindi byose bizagenda neza, kubera ko ntabwo wakurikira Yesu ngo uvire mwaho. Imana itugirire neza. Petero yigeze amubaza, aramubwira ati ko twasize ibyacu tugasiga n'abacu tukagukurikira, twebwe tuzagororerwa iki? Yesu ngo arangije aramusubiza ngo muri mu isi nzabakubira inshuro 100, ati kandi ikiruta byose mbaye n'ubugingo buhoraho. Gukurikira Yesu rero, ibyo mu isi uzabihabwa nukurikira Yesu neza utamuryarya, kandi ikirutaho azaguhe n'ubugingo buhoraho. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo mbere na mbere muhashyire Yesu, mbere na mbere mukurikire Yesu, nanjye nkurikire Yesu, kuko yaduhaye isezerano aravuga ngo tuzakubirwa inshuro nyinshi, kandi ikiruta azaduhe n'ubugingo buhoraho. Bene data, niyo mpamvu mbinginga kugira ngo ntimube imbata y'icyaha kugira ngo mubone ubutunzi, ntimube imbata y'icyaha kugira ngo mubone icyubahiro, kuko ibyo ni umusenyi. Ibanga nta handi riri, ni muri Yesu. Yesu ni mu mugiri wa mbere, ibindi byose bizagenda neza. Ngo njye mpisemo Yesu, umucunguzi wanjye unkunda, andutira gushimwa n'ab'isi bose. Umva icyo nifuza, sinshaka kumenyekana, njye nyoboka umwami Yesu iminsi yose. Imana itugirire neza. Bene data, umuririmbyi yararimbye aravuga ngo mpisemo Yesu, umucunguzi wanjye unkunda. Yesu aragukunda, Yesu arankunda, Yesu aradukunda. Yesu, oh haleluya, Yesu yemeye kuza kubera urukundo agukunda. Yesu yemeye kuza hano mu isi kubera urukundo ankunda, kugira ngo adupfire, kugira ngo tubone ubugingo. Yesu rero aragukunda, niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo nawe umuhitemo, umwimike mu mutima wawe. Numwimika mu mutima bizatuma utajya mu ngeso mbi, numwimika mu mutima bizatuma udakora ibibi. Oh haleluya, imika Yesu mu mutima, kuko aturutira no gushimwa n'ab'isi bose. Ab'isi bose bashaka kugushima ariko Imana itakunezerewe. Ab'isi bose bashaka kugushima ariko Yesu atakuzi. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo hitamo Yesu, wihitamo gushimwa n'abantu, kuko abantu nta ngororano batanga. Imana itugirire neza, kandi abantu baraharara, ariko Yesu ntajya aharara. Ni inshuti yacu mu bihe byose, yaba ari mu byiza no mu bibi, Yesu abana natwe. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo mwene data uhitemo Yesu, ntabwo uzicuza. Ngo umva icyo nifuza, sinshaka kumenyekana. Reka mbabwire, abantu muri iyi minsi bashaka kumenyekana, ariko ndagira ngo nkubwire ngo ibyo byo kumenyekana ntacyo bivuze, kuko akenshi iyo umuntu amenyekanye bituma yishyira hejuru, akibona mu mutima, akumva ko ari umuntu ukomeye, bigatuma yima Imana icyubahiro, bigatuma yihimbaza ubwe. Ariko ndagira nkubwire ngo kumenyekana ntacyo bivuze, ahubwo yoboka Yesu iminsi yose, bana na Yesu iminsi yose, wige kwicisha bugufi nk'uko Yesu yicishaga bugufi. Yesu ni urugero rwacu rwiza, yicishije bugufi ari umwana w'Imana, ariko yicisha bugufi abana natwe. Mwene data unkurikiranye, iga kwicisha bugufi, wikishyira hejuru, kuko icyubahiro ni icy'Imana. Kandi ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo uwishyira hejuru azacishwa bugufi, ngo ariko uwicisha bugufi azashyirwa hejuru. Ndakwinginga rero kugira ngo wicishe bugufi, wigire kuri Yesu uko yicishije bugufi akaza kubana natwe kandi ari umwana w'Imana. Imana itugirire neza. Ngo ndyohera cyane, ngo nta buki buryoha nkawe, ngo ni mwiza n'uw'igikundiro cyinshi cyane, ngo ahumura neza kurusha ibirabyo byose, nabura iki se mufite kwandangirije. Oh haleluya, bene data, Yesu araryoshye, araryoha cyane, nta buki buryoha nkawe, ni mwiza. Yesu ni mwiza, Yesu ni mwiza ibihe byose, ni uw'igikundiro cyinshi. Yesu ni uwo gukundwa, ni inshuti nziza, abana natwe. Kuba muri Yesu, oh haleluya, kuba muri Yesu bizana umunezero, kuba muri Yesu bizana ibyishimo, kuba muri Yesu biduhesha amahoro. Muri Yesu ni heza. Iyo umuntu ari muri Yesu neza yumva aryohewe n'ubuzima. Iyo umuntu ari muri Yesu neza yumva aryohewe, akumva ameze neza, akumva ntacyo abura. Oh haleluya, akumva ubuzima buruzuye. Ariko umuntu udafite Yesu muri we, ubuzima bwe buba bucagase, ntabwo buba bwuzuye. Niyo mpamvu mbinginga bene data kugira ngo mube muri Yesu, mwakire Yesu abe muri mwe, kuko kuba muri Yesu biraryoha. Yesu araryoshye, Yesu ni mwiza kandi ni uw'igikundiro cyinshi. Yesu ahumura neza kurusha ibirabyo byose. Oh haleluya, ntabura iki se mufite? Nta kintu wabura ufite Yesu, kuko muri Yesu harimo byose. Muri Yesu harimo amahoro, muri Yesu harimo ubuzima, muri Yesu harimo kugubwa neza, muri Yesu harimo ibyishimo utahabwa n'amatungo, muri Yesu harimo ibyishimo utahabwa n'ubutunzi, muri Yesu harimo ibyishimo utahabwa n'amafaranga. Muri Yesu tuboneramo byose, kandi ikiruta byose tuboneramo n'ubugingo. Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa data atamujyanye. Niyo mpamvu nkwinginga mwene data kugira ngo Yesu umuhitemo, Yesu umugire mu wa mbere mu buzima bwawe, kugira ngo ubone ubugingo buhoraho. Oh haleluya, Imana itugirire neza. Bene data, ndabinginga kugira ngo muhitemo Yesu, kuko guhitamo Yesu ntabwo ari ukuyoba, ntabwo ari ubujiji, ntabwo uzicuza gukurikira Yesu, kuko muri Yesu tuboneramo byose, muri Yesu tuboneramo ubugingo. Wowe utari wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ndakwinginga kugira ngo umwakire, kubera ko muri Yesu tuboneramwo amahoro, ngo atemba nk'uruzi, ngo ab'isi ntibayazi. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo umwakire utari wamwakira, kuko uyu munsi niwo munsi wawe, ejo ntuhazi. Muri isi turi abashyitsi, ntabwo isi tuzayigumamo, iwacu ni mu ijuru. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo aya mahirwe uyafate, wakire Yesu Kirisito akubera umwami wawe, agufate ukuboko kugira ngo uzagere mu ijuru amahoro. Imana itugirire neza, ntabwo uzicuza na gato kumukurikira. Mwene data, mwemerere agukure mu gitabo cyo kurimbuka, akwandike mu gitabo cy'ubugingo. Imana itugirire neza, kandi Imana ikomeze ibampere umugisha. Mwuka Wera akomeze abaganirize, Mwuka Wera akomeze aherekeze ubutumwa buri mu ndirimbo. Imana ibiteho kandi bagirire neza. Reka dushime Imana ku bw'ubutumwa bwo mu ndirimbo. Data wa twese uri mu ijuru, uri Imana igira neza, uri Imana ikomeye, witwa Ndiho, ntujya uhinduka. Uko wari uri kera na n'ubu niko ukiri, uko wakoraga kera na n'ubu niko ugikora, ntuhinduka, uritangira ukaba n'iherezo. Turagushimye kubw'ubutumwa buri mu ndirimbo. Umuririmbyi araririmbye aravuga ngo njye mpisemo Yesu, ngo murutishe isi yose, ngo andutire amafaranga ngo cyangwa izahabu. Oh haleluya! Data, turagushimye ko watwohereje Yesu Kirisito, ko watwohereje umwana wawe wari umufite ari umwe, ari ikinege, uramutwoherereza kugira ngo aze adupfire tubone ubugingo. Oh haleluya! Mana, twari dupfuye rubi, twari twishwe n'ibyaha, nta byiringiro by'ubuzima twari dufite, ariko ushimwe kubw'urukundo wadukunze ukatwohereza Yesu Kirisito. Natwe tumuhisemo, turongeye tumuhisemo, turongeye tumuhisemo. Ntago na rimwe tuzicuza kumukurikira, ntago na rimwe tuzicuza kugendana nawe, kuko twaramubonye turi mu bikomeye, twaramubonye ibihe byose. Ni inshuti nziza, ni umujyanama mwiza. Oh haleluya! Mana, turagushimye. Abankurikiranye, Mwami, ndabasengeye, biteho, bagirire neza, nabo bahe guhitamo Yesu, bongere bamuhitemo, bongere bamuhitemo, kuko muri Yesu tuboneramo byose. Oh haleluya! Yesu aruta iby'isi byose, Yesu aruta amasambu, Yesu aruta amafaranga, Yesu aruta ubutunzi. Oh haleluya! Kuko muri Yesu harimo byose. Mwami, ndakwinginze kugira ngo nabo ubagenderere, ubaganirize, ubahe gukurikira Yesu by'ukuri. Biteho, bagirire neza, komeza ubahe gukiranuka muri byose, ubarinde kwiyandurisha iby'isi, ubarinde gutwarwa n'iby'isi, kuko ngo isi izashyirana no kwifuza kwayo. Mwana, ndakwinginze ngo ubarengere, bana nabo bagirire neza, barindire ubugingo ko aribwo buzakubona. Buri wese uko akwifuza mwiyereke mu izina rya Yesu. Mwami, biteho, bagirire neza, abarwayi bakize mu izina rya Yesu, abafite intimba n'agahinda baha amahoro yo mu mutima, abari bihebye, Mwami, biteho. Oh haleluya! Urakoze Mwami, ngaho bana natwe, komeze utwiteho, ntutureke. Icyubahiro ni icyawe ubu n'iteka ryose, amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ikomeze ibiteho kandi bampera amahoro itanga, ikiruta byose ikomeze ibarindire ubugingo. Naho ubutaha, bye.